rero maze iminsi ngukurikirana cyane kuri Facebook narakufollowinze ku Instagram ndakwandikira mbona ntuyishyuye mu rugo none umva mama bisi na ba sister barumiwe megabyte zo zarashize nirwa tebe tu video twawe twose mbese sinsinzira pe nibyo nkihorera mu ndagega nifuza kubona kubona ariko umva no munsi komeye nari urumva hahe natwe ko kazi kacu hari atatwika ariko aho babirenze tu wi no sinsi munsi no umva mu rugo mama umva nago bari usinzire yawo usinzira ko ni ngombwa ko urumva maze iminsi bidasinzira iyo ndagenda mbwira ko twahuyuzwa ariko ntabwo bizwe wowe kunaye narabazujubije ko numva nshaka gura nawe cyane gusa ndishimye wakoze kuza aho gusa abantu baba bari ngo bakwashyirira rero nta kibazo nifugora genda umuntu uri hambumbe ntago njya nikomeza reka ngende nanabibwira uri n'umustari igerera esha Ni nkuko nawe uri kunywa orange none se nawe niko bimeze se utanywa citro ugushatse kuvuga kuri no pardon ni nta commande natse oya nubundi ni byanjye ntaga ni wowe ko tambira ko ibiryo byose ari byawe oya ntaga ibiryo ari byanjye byose ahubwo utu turyo ni utwanjye ahubwo gatayi kawe reba naho ukuntu ngana urananutse ukuntu zonzwe ni ibiryo byose koko Buriya kugira ngo ukore filime kuko mana ngiye buriya usaba imbaraga nyinshi cyane siko nuzi ngira ngo urikinira wapi ibyo biryo urabimarara filime itwaye imbaraga nde buriya abafana bacu baradukunda ubwo yaguhamagaye nawe bibyaza umusaruro none se ubundi wahe shamuye Kacyiru Kacyiru buriya ni ahantu heza ahantu heza ako hahenze twese mukunda kwibera za gipondo ubona ihenze ariko nta masitani zo tuye Kacyiru ni bake niba banahari chefu ngo bashyiraho duke ariko sahani yari nini kuruta ibiriho ubutatuzahita ibyo wambere icyo wanshakiraga mu by'ukuri nyuma yo gukurikirana kuri Facebook no gukurikirana ku Instagram no gufollowinga no kwandikira ngo abantu nsubije naje barangiye ikintu cyo kumva ngo ukunze kundo rwagiye rusambuka muri njye ndumva ndagukunze nkabura nibaza ukuntu nazabikubwira nuko ndavuga ngo reka nzagutumire duhure dusangire ganga nawe gatoya ok nta kibazo ale merci
ubwo se nkondira iki urakoze cyane kabisa ubwo nacyo nimbona akanya nzakubwira tubonane sawa umuntu arimo kumbwira akankunda nawe Mutoya mukire ko namugutanze rwose. Nubuse wabwirwa n'ikiho twahuye ejo hashize. Nako babinkora babizi. Genda nagukunze kwe kandi ubyumva nk'ukuri. Ntabwo nkubeshya ibintu ubwira mbimaranye igihe. Kwe ku mutima wanjye pe. Mu rugo barabizi bose namu ntabibwira. Ndagusabye rwose wakira usabe bwanjye. Mbese aho ndi hose ni wowe mbagirimba. Ndabigushimiye kandi ni byiza. Natwe tukora biriya kugira ngo tubashimishe. Ahubwo ikigoye cyane nuko urankunda ugamije iki ugamije ikibazo gikomeye ariko ntacyo nashaka ko twakundana yego nifuza ko twakundana ndashaka mbese dukundane tujye mu mubano ntawamenye iby'urukundo urukundo ruzana ibyarwo ntawamenyeje uko byagenda mbese mfashije wakwakira usabe bwanjye ukankunda nanjye ngagukunda nyemerera basi wemere ko ngukunze se cyangwa nemere ko nkunda nyemera dukundane mbabara rwose bimaranye igihe pe kandi ubyumve rwose wambabariye kuko sibyo please tukamba nsubize n'umuntu uri kumwe umufana Arya kwatima kuvuga kubiki eh kukuntu nkunda yego rero ngiye no bambira nkubonye nago kuba ndi umustari nahita gukunda sano ko tubanza tukamenyana nkamenya mico yawe twahuza nta kibazo rwose ariko nanone ntago namenye ko nkunda urabimbwiye yego ariko ushaka kuba hari wakuntumyeho sinakubwira cyo nuko nta muntu ugeza kuntuma pe mu mutima wanjye ibintu maranye igihe ku mutima rwose ubyumve nk'ukuri mfite urukundo kandi nyakuri ntabwo nkubeshya cyo nakwisabiraga nuko nyemerera ninjye mu by'ukuri ntabwo nacika intege gukunda gushaka cyane pe ndimo ndakubonamo ejo hazaza hanjye nawe rwose sibyo Kwiyemeza akira ishyura nishyura iki ishyura fagitire muzima wowe ngo akira fata fagitire wishyure se wampamagaye ibi nibishyira akira ishyura amasahani angahe se wariye ngiye nishyure amasahani angahe nariye none se wa mukobwa we si wafashe telefone ukampamagara ngo duhure uranshaka umvaga afite bije yo kugura n'umuntu ngiye kubona guhamagaye ntabwo bivuze ko nakwishyura ibiryo wariye ntabwo nabyire byibuke urikumva nabyishyura gute no none abantu bose twajya duhura buri munsi nazajya mbyishyura se none umana yanjye niwe waje wampamagaye ngo uranshaka urumva umbwira naho duhurira utumbwira ngo ninjye uri bwishyure umva rero nkubwire umva nkubwire bikubereye byiza kwishyura fagitire kandi nta nubwo mbisubiramo urajya ntabwo nakwishyura urumva rero ishyura akira ishyura genda nawe ishyura se mama yewe nta nubwo mfite umwanya wo kugutekerezaho mu masogonda ngahe ndakumenya umenye se iki urankunda ngo urukundo rwakwishe ngo ndi inzozi zawe umuntu udashobora kwihangana n'umuntu utumwe none uhise unyereka uko uteye wowe sibyo umva muzajya muhamagara abantu bose murangiza mubakinire njye ntabwo mfite bije yo kwangiza oke genda ntabije ndakubonye basi nta kibazo urambonye se umbonye iki umbonye mfa nkubwire rero ngenda nakwibwira akantu utaruzi urimo uranyumva neza kugutura ngaho mbwira utagira ngo nari naragukunze ngo ngumbe nakujyana mu rugo ngo nibiki nibiki mba nashaka ko uzankinisha muri firime nta n'ikindi banza wirebe ubundi ubwo we nagukunda ntikungana genda Aya magambo yose wasukaguye urukundo ni ukugira ngo uzakine muri filime ube umusitari umenyane n'abandi bandenze n'ibiki byose ubone n'abagabo baguha amafaranga sasa ariko urambona ubundi urabona muri he nawe
nanjye ndagira mubwira ikintu kimwe nanjye ndagira mubwira ikintu kimwe sibyo impamvu ntishye ino fagitire n'impamvu ntahese nkwemera ko dukundana nuko abantu nkawe mpura nabo buri munsi sibyo bravo bravo dukeneye abantu bafite passion bakunda gukina bakunda filme ntabwo dukina abaza baje kwiyamamaza hano ngo babone abaga okay uko nakubonye ko nsabona nabanze gaho kenda iyi ndayishura gaho kenda ehutes acha Hello? Peters? I'm better of Jason, the Queen, and then I'm a friend between Nona and Nona come over Roman in the person. She did have one day, Shaka Chan, and she did have one day, Shaka Chan, please, please, okay? So, Mercy, the figure is sitting there, okay? So.